Yes. Hello again, my guys. Ni Jesse nk'ibisanzwe, umuji w'Abanyarwanda. Mr. Mike next Dream Boss to Mr. Humble. And the reason why you listen me now. Yes. Hanyuma mbazaniye iki? Mbazaniye inkuru nziza cyane ku bantu basanzwe bazi ibintu bya cryptocurrency, mining ndetse n'ibindi byinshi. Iyi coin yitwa Yearn Finance. Iyi ngiyi rero tukaba turi kuyimayininga mu buryo buri soft gutya. Icyo usabwa, kora subscribe, ubundi ukurikire iyi video urebe uko bigenda. Izi rero, izi chance reka tuzibyaze umusaruro turebe ikivamo. Ni coin yitwa Yearn Finance, murayizi cyane. Ikaba itanze poromosiyo nyine y'iminsi 18 ya mining y'ama airdrops. Rero reka nkwereke uko bigenda. Icyo usabwa ni Trust Wallet cyangwa se n'indi wallet isanzwe wenda, ariko inziza ni Trust Wallet. Ariko si yo gusa, cyane yuko n'iyi ya MetaMask naho bikorana nta kibazo, ariko ngewe nakoresheje iyi ngiyi ya Trust Wallet. Urayibona, uraza ukayikandaho. Yes, wamara kuyikandaho, ngiye nkoresha PIN, wowe biterwa n'icyo ukoresha uyifungura, urabibona. Noneho iyo urangije kuyifungura, uhita uza ukajya hano muri handitse uturongo tubiri, ugakandaho. Noneho ugahita uza hano handitse akamenyetso ko guteranya, ugakoraho. Warangiza bahita baguhereza aka kantu uri kukabona, uri kubona aka kantu baguhaye. Uhita ukora hano kuri Ethereum, ugakoraho, bahita bakuzanira urutonde rw'amacoin. Noneho uhita uhitamo iyi ngiyi ya BNB Smart Chain. Yes, ukayikoraho. Wamara kuyikoraho, bagahita bakuzanira aho ushyira contract address. Iyi contract address ni ngewe uyiguha, iyo ndayiguha uyipesitinge, uyikopiye, uhita uza uyipesitingemo hano. Yes, numara kuyipesitingamo hano birahita bigenda bitya. Ngewe ndayifite, nuko wowe ndahita nyiguha uyipesitingemo. Reka tuyipesitingemo, uri kubibona. Ntabwo ariyo. Yes, ndayiguha uyipesitingemo. Numara kuyipesitingamo, aha hepfo harahita haza ijambo Yearn Finance. Aha biraba byanditse ngo ya na f na i, symbol biraba ari 18. Wowe urahita ukora iki? Urahita ukora save hano, urahita ukora save hano. Numara gukora save biraba birangiye. Hanyuma nibirangira uhite usubira muri Trust Wallet yawe, uze uyifungure. Numara kuyifungura, ubwo uraba wageze ku iyi coin ya YFI. Iyi ngiyi biraba bimeze gutya. Ubwo urahita uza ukore hano kuri receive. Numara gukora kuri receive, urahita uza hano uhite ukopiya aderesi yawe ya receive. Numara kuyikopiya, ubwo njye ndahita nguhereza link ya kabiri ihita ikujyana ku iyi coin. Noneho uhita upesitingamo ya aderesi yawe ya receive, uhita ukora submit, nta bindi kabisa. Ubundi yasigaye tugategereza ikizava mu minsi 18 batanze yo kumayininga iyi coin. Ngaho rero reka tugerageze, twagiye. Ku muntu uri tayari ambwire muhereze. Yes, nkubwira yuko rero wowe icyo usabwa, reba aho ngaho muri description, urasangamo link ya airdrop ya y'iyi coin ya Yearn Finance, ndetse urasangamo na address yitwa contract address, ariyo ubanza muri Trust Wallet yawe mbere y'uko winjira kuri link. Twagiye rero, amahirwe masa.